Babwiye duherereye hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ruherereye mu Kagarama, aho twaje kumva urubanza rwa Uworizagwira Florien cyangwa se Yampano. Urubanza n'ubundi runarangiye, ngiye kubanyuriramo uko urubanza rwagenze. Yampano yageze hano ku rukiko mu gitondo azanywe n'abandi bafungwa, cyane yuko babazana rimwe nyine mu gitondo, hanyuma bakagenda baburana bakurikije uko amategeko abiteganya. Ubundi amategeko avuga yuko buriya mu bavoka hagiye harimo ibyiciro. Ni ukuvuga ngo umwavoka uko agenda agira grade, cyangwa se umuntu uko agira abanyamategeko benshi, niko ashobora kuburana mbere y'abandi. Udafite umuburanira we ashobora kuburana nyuma. Yampano rero niwe wabanje n'ubundi, aratangira araburana, yarahagarariwe n'umunyamategeko. Hanyuma ariko reka mbanze ncemo nyuma mbere gatoya. Ubundi Yampano ninde? Yampano yavutse mu karere ka Nyamasheke, avuka mu muryango w'abakristu. Papa we yacurangaga gitari mu kiliziya cyangwa mu kiliziya katolika, hanyuma abavandimwe baririmba muri korali. Yampano byatumye nawe ajya muri korali ageze mu mashuri yisumbuye. Yavutse muri 2005, bivuze ngo Yampano kano kanya afite imyaka 21. Yatangiye kuririmba muri 2021, nibwo yatangiye kuririmba indirimbo zimwe zikamenyekana, uwo rizagura n'izindi zigiye zitandukanye. Hanyuma 2024 mu gitaramo The Ben yakoreye muri BK Arena, nibwo noneho yabaye umuntu munini, abantu benshi noneho bakabona yuko ari umuntu wo guhangwa amaso. Icyo gihe yakoze stage nziza muri BK Arena muri New Year Groove, hanyuma amashusho yo kuri iyo stage ndetse n'abantu batangira no kumuhanga amaso, bavuga bati: "Burya Yampano ni kuri yameze, ni umuntu wo kwitabwaho cyangwa se wo guhangwa amaso." Yarakomeje akora indirimbo nyinshi zitandukanye. Icyo gihe yari afite indirimbo yitwa ngo yakoranye na Papa Cyangwe, imwe mu ndirimbo zagiye zikagera kure kandi ziri mu buryo bw'amashusho, I mean, bw'amajwi, nta mashusho zifite. Nyuma yaho yahise akora umwe mu bahanzi basohora indirimbo nyinshi kandi zose ugasanga zifite imibare myiza kuri platform, haba kuri YouTube, kuri za Spotify n'ahandi hagiye hatandukanye. Nyuma yaho, nyuma y'uko agiye muri BK Arena agakora icyo gitaramo, hashemo igihe gitoya, Yampano atangira guhindura imyitwarire, bigaragaza ko ashobora kuba hari umugore winjiye mu buzima bwe cyangwa se umukunzi winjiye mu buzima bwe. Zimwe mu ndirimbo, nibwo yaje gukora indirimbo yitwa Icyana cy'inzobe. Hanyuma nyuma yaho tugasohoka tukagenda. Ubwo naho ni uko nguko we yisobanura, avuga ati: "Ntabwo nari kumufungirana, mufungirane rimwe, mufungirane kabiri, abibona kandi sinamufungirana ngo nkomeze mufungirane, byararangiraga ubuzima bugakomeza. Iyo aza kubona ko nabikoraga mu by'umutima mubi, yari kwigendera akagenda akanansiga, kubera yuko yari abifitiye uburenganzira, byaranashobokaga. Atari impamvu twamaraga twese gucururuka cyangwa gutuza, tukagaruka tukamera neza, umuryango ukongera ukamera neza, nuko ariko umuryango wacu wari ubayeho. Iyo twamaraga kugira icyo dupfa cyangwa amakimbirane, twahitaga twifungirana, hanyuma tugatuza, ubuzima bugakomeza, tugasohoka." Icyerekeranye no umucamanza yahise amubaza ati: "Ese iyo mwabaga mwifungiranye mwabaga muri kuvugana gute?" Yampano yiregura avuga ati: "Of course, nk'abantu bashyamiranye twabaga turi kuburana tuvugira hejuru cyangwa se amagambo n'ibindi, dusunikana, nsunika, musunika, ariko si ukuvuga ngo ngende arifashe ndamukubita, cyane yuko tugiye no mu bigango wasanga nta nabimurusha." Hanyuma icyerekeranye gukoresha ibikangisho no kwangiza ikintu cy'undi, Yampano avuga yuko atabihakana, ariko ko umudamu we muri uko gushyamirana, umudamu we yafashe telefone ye ayikubita hasi arayimena, ndetse na Yampano afata telefone ye ayikubita hasi arayimena. Akiregura avuga ati: "Bibaye ari ibyo, nanjye ubwo ngubwo yaba yaranyangirije ikintu cyanjye, kubera yuko namumeneye telefone nawe amenera iyanjye." Ati: "Kandi nongeye byaranarenze, nyuma yaho njya kumugurira indi ndayimuzanira." Umucamanza yahise avuga ati: "Ariko kuba warayiguze ntabwo bikuraho ko wakoze icyaha." Ariko umunyamategeko wa Yampano aravuga ati: "Ntabwo bikuraho ko yakoze icyaha, ariko nanone nawe kuko bamumenye telefone bose bazimenyeranye, we yahise akora uburyo ki yica iciro akagenda akamugurira indi telefone." Ati: "Nta mpamvu yo kugira ngo icyaha nk'iki ngiki agikurikiranyweho." Hanyuma icyerekeranye no kwinjira ubwinjiracyaha ku cyaha cy'ubwicanyi, hano umugore wa Yampano cyangwa wahoze ari umugore wa Yampano cyangwa se uvuga ko ari umugore wa Yampano, yavugaga yuko ubwo bari bari kujya i Nyamirambo hari ibintu batumvikanyeho mu modoka, hanyuma Yampano amusohora mu modoka. Amusohoye mu modoka, umugore afashe moto agiye kwisubirira mu rugo, Yampano akata imodoka araza ahita amugongana na motari, bikubita hasi. Bamaze kwikubita hasi, Yampano ahita afata umugore amujyana kwa muganga, hanyuma ahereza amafaranga umumotari kugira ngo akoreshe moto. Niko umugore yabisobanuraga. Yampano mu kwiregura yireguye.